Yego Smiley. Manager Salam. Sawa. Bimeze bite se? Ni fresh, ni fresh. Ase ko numva uvuga nk'umuntu udafite ikize. Oya cyo ndagifite. Kihe? Cyo kuzamenyekana nko mu myaka 40 imbere. Yego. Ase boss uziko no kubana menyekana nawe bigira mu ruhare? Arengana. Gute? Uziko mu myaka 40 imbere nzaba mfite nabuzukuru. Muri abo buzukuru bawe rero niyo bari wiyumvamo kurimba nk'uko nawe ngo ubyiyumvamo. Azana gutanga kumenyekana. Ariko naragendeshe ngubu nawe uri manager. Wose shawe iri kunyita manager byose numva bindeyishavu. Gikize. Akoze ku managing umuhanzi urimba nabi koko nawe ukabyumva. Boss ndirimba nabi. Ahubwo se mu bintu zineza kukora uraririmba. Yigo, uririmbire? Oya, urakoze. None se boss koko ubu wavuye muri ya gahunda? Yo gukora video iri ya ndirimbo. Yego. Oya, ndacyayifite. Tuzayikora ryari? Cha simbize ariko none si vubanga. Koko ubwa iri ya ndirimbo uretse kubihimba y'ubugore, inahimba nyumukasi. Sivuga ngo tujya kuri set ibintu byose biteguye. Nazo cyohereje ngo pi shuti gahiti boss ni ibintu bihurirana urana hehe kari umukasi ahubwo bahuye none boss nyamba rushaka kwarekira video tukayikora kazaribwa nande siri ikibazo si video ugiye ubwayo ni ikigenyo cy'amwana funzi arakabari sero wajyamo ukumva ari kubyira ikigenyo cy'amwana funzi oya none si ndimbo ya wire tukayimi rega niyo washishwa biraru boss narayihinduye ukora indi indi narayijyanye bob pro arayimasteringa wiki bob Ego Bob Pro. Ukashitani Bob Pro sa jema mastering ibyegeranye. No kuri boss yaraye mastering ziti banziza. Ibaze ko ahisa nambwira ngo ninyi ukora video ngo izahita iba hitinga kasha ya element. Reka. Nibi byo bintu Bob Pro yarabikubwiye. Video turayikora. Yes. Merci boss. Hano twari tugiye gukorera mwabwiye nyirawo kandi ngiye wari juru rwana rwe. Oya yatubajije icyabaye mita mubwira yuko ashobora kuba akoze muri prize umuruka mufata. Muri prize asaga koza mitama. Cyangwa ushyira ngo rwari rwishushanye. Sha manager bitewe n'ukuntu rwari Nyarwari shushanyije nga nyuma y'iminsi 3. Aho ni sawa. Kano ngiye musabe ko twakorera. Nari ngo urahita umbwira. Nta kibazo nawe uhita uvugisha mu direct umubwire ahitaza. Poa. Sawa. Yego. Salama director. Salama bimeze freshies. Biracamo ko nshaka se tuza kunshutinga video y'indirimbo nawe ibintu byo kuririmba bivuye mu gitabo bibera mu managers bro ibintu byo kuririmba n'ibyari ibya wigira inama nziza kabisa zikira indirimbo yawe nayishutingaga mbizi neza kitazarenza views ebyiri yawe niya manager wawe ko njye sinari kwirwana na yire biza gusohoka ahubwo ikintu cyari kumbabaza nuko ari kuza gusohoka ndetse izina ryanjye wigira inama nziza pe indirimbo yari mbi kabisa niyo tujye gukora video iki tujye gusubukura shooting Yiri andirimbo ngo baby girl baby girl Yego nakwambi Nose waretse ngo ushakira undi yigushutinge Kubera iki suni Wowe ntabwo uhari Yanjye ubu ngubu tuvuga ni mu majyepfo natashye ubukwe ubu ngubu nabwo ndi gushutinga Nta kibazo dushakira undi uhita umpamagara Sawa mubwire ko muri amuhangaze Hamwe twagwaye ushize turayakuba kabiri Naribe abasange he Ahari twakoreye Sawa nyuvuye mu majyepfo yego n'ubundi ubukwe bwa buri yanjye misinzana n'abageni oke n'ose mu director wundi araza ryari araza kabiri igeze agera hasi kandi mari Smile no no nizire kindimbo yawe yose uyibuka ndayibuka rwose yose yego boss yose urayibuka harya kuri refre baby girl simbisubiramo gatatu I don't want peace. I want problems always. You don't know now. Smiley, one body, queen, once in a beauty. Boss, you would say, Coco, you're not a kid, you know, you're a kubaz.
ariko se nkakwibutse nkandi ubundi iyo ndirimbo ni ya NYAXE featuring Smile ya ninge producer se wayigukore sasa ndinde wo kukwibutsa ibyo waririmbye uyi manage ari manage umanaging amagambo uvuga se cyangwa managing wowe uyavuga wundi ko mbonu vidimbo yawe uvuga mu mukobwa ngo baby gari umukobwa ni bose abakobwa bakora ama video y'indirimbo barahenda baguhenda ari gukora ibintu byiza eh erega ibintu byiza bisaba igitambo eh tanga amafaranga afatika maze ukora ibintu bifite karite sibyo yego boss umukobwa ushaka gukoresha mu ndirimbo yawe ninde Anje da baby umwe muri nyora yego buriya se melody na idikenzo bamuhaye angahera ntago bamurengereje gacumi gacumbika na macumi mu gico wa gicucu avukana na bose gaco ahubwo nawe ni menye what akubuni simfite ni meruzi akira mwivugishije umva ukuna gucucera ibwinagwira Alo? Alo? Niriwe? Niriwe neza muri wanje tuvugana. Okay, nitwa NYAXE nkaba nashaka gukoresha mu ndirimbo y'umuhanzi wanje n'umuvixen. Yego. So rero watubwira amafaranga twaguha ukaze. Nanyishura miliyoni imwe. Turashize none. Oya, indirimbo irahari ragura buje kuyihanga. Jesus! You want to please others and displease yourself. Arya Smile, bobo bukurera kwiye ngo ino ndimbo tuyikoreye video yaba hitting akasherime. Yego boss. Ikagira views miliyoni ahantu hose nciye nkajya nyumva. Yego. Kasha gatondaje. What's in this? God have mercy upon us. Director, are you ready? Jiga. This is Smile. Nimwe kabiri ngakurota gatatu kane ngagira ngo ni inzozi kumbe nibyo. Baby ga. Nyamurebera kure ukankurura. Agaseko kawe, akabizu kawe, karanjoera, ngumva ndapfuye. Oh my God.